Ntabwo nshyigikiye ambush journalism. Umva, uri gutesha agaciro akazi nakoze kandi nagakoze mu nyungu z'abaturage. Komeza uvuge, Nawe nibwo yabyanze, nubwo kuko njye ndabihamya ko yabyanze. Njye, I really feel sorry for minister. Guki sobisi wowe usandikiye umuntu saa 12:30 za mu gitondo. Bamwandikira sanga. Wenda guki mutandikiye PR wa ministere akavugana na minister. Ariko iyo bureaucracy mugiye kuzagarura. Twari twareciye mu gihugu kigendera ku mategeko. Igihugu kiri gutera imbere. Wowe wanditse mu Buretse gato nkubwire kuko biraza gutuma dutana. Ntabwo natari. Kuri iki ngiki ibyo uyu ntaje ni Breathworth. Icyo yavuze ni mu buryo agaragaza ko ari ibiri mu kuba biri institutionalized. Ni ukuvuga ngo ni police. Sibyo? Umuntu iyo ari umuntu ku giti cye wafashe ikintu uko byumva ntabwo biba ari ihame. Ariko hari aho yavuze ngo abo babikora bahanwe. Yavugaga abavuga ko bica abantu. Nyine nabyo byose ni mu rwego rumwe ni kadiri imwe. Kuko urabona aravuga ati abo bakora nk'ibyo bahanwe. Ni ukuvuga niba hari abayobozi wenda b'Imana makuru. Sibyo? Cyangwa se bashobora kubangamira umunyamakuru kuko babaho batera abanyamakuru ubwo babaho. Atari urwego rwamutumye ariko akitwaza urwego arimo nawe bahanwe. Niba tuvuga ibigo bikomeye ejo bundi hari inkuru yatambutse hano igaragaza ibigo by'Imana makuru harimo na Beneri Imana makuru RDB Imana makuru ntabwo ushobora kumenya ibera muri RDB byo ushobora kuba ari ibanga ariko byinshi by'Imana makuru ariko hari n'ibindi biyatanga. Hari abaminisitiri hano uhamagara kuri telefoni namutunguye akakwita cyangwa kwandikira ati ndi mu nama mbwira uko ikibazo kimeze agahita agusubiza. Hari abandi baminisitiri hano badashobora kwitaba utari televiziyo y'igihugu hano mu Rwanda hano ndagwingerana nabo twandikiye ejo tuba hagiri kare kandi twati twivuza ko tuza kubabaza ku bijyanye n'ibi akabibona akakwihorera ku mpamvu ko utari kuyera televiziyo nagiye kubwira abantu akakwihorera. Mwandikiye nde ubu ariko tukaba tumuretse ariko hari ikibazo mufite bo muri ikibazo cyanyu ni uko mugira ikintu kimeze nk'ibihuha nta bihuha mukajya kubeshyira abantu njye ntabwo mvuga ibihuha. Mwandikiye na minisitiri wa siporo sinamwandikiye mu gitondo nose minisitiri wa siporo mwandikiye mu gitondo ni kopine wawe reka muzajye mumenya n'uburyo umuhanda uringa ibintu ntage sinamwandikiye iby'ubushera ariko reka mbwire ibyo bintu byanyu mwihaye bya ambush journalism nabyo muragura abantu wowe umwandikira mu gitondo wowe ni kopine wawe. Ndashaka nkubaze ijambo ndaza kuri guha mukajya mufata abantu mugakora icyo bita bad timing. Nanjye reka nkubwire mutabaruka sinakira kuri munsi telefoni zirenga hafi 500 z'abantu ariko umpamagaye saa yine z'ijoro sinakwitaba. Yego wowe uramwandikiye yes minister muzajye murebana strictly uko ziteye. Minister ni umuntu ufite munsi ye urumva abashinzwe amakuru urumva kuki mutandikiye PR wa ministere akavugana na minister. Ariko iyo bureaucracy mugiye kuzagarura twari twareciye mu gihugu kigendera ku mategeko. Wowe wanditse umuntu ngo waramutse ngo nitwanje ari mutabaruka wenda ari muri cabinet. Who told you cabinet y'u Rwanda igihe bera turayiza ariko none se ubundi ko nkubaza uramwandikiye nibyo wamwandikiye kuri WhatsApp none se ndakumwandikiye kugiye wenda ntakoresha izo mbuga kuki utamuhamagaye ntakoresha izo mbuga ndi kumurebaho kuki utamuhamagaye. Ariko si uri kuvuga ibiki niba nandikiye ministre ngiye kugufata nk'umuntu ushyigikiye ihonyorwa ry'itangazamakuru twumvikane njyewe ndamagana ambush journalism. None se ubwo wambaye ijambo nkavuga ko wabaye rwose urabona ngo ushyigikiye ihonyorwa icyo namagaje ni ambush. Ambush ni iki? Gufatira umuntu ahantu mu ikoni ukamukubiramo adafite aho nari bwinyagamburiye ukavuga uti urambwira ese nk'icyo namwandikiye urakizi wamushakaga hiki saa 12:30 za mu gitondo. Bonjour minister mu gitondo sheri urimo uranyumva uyu muntu ibyo avuga saa 12 ni iki? Minisitiri yamwandikira ryari? Ariko uzi ko minisitiri afite umugabo afite mbere yuko minisitiri afite n'abana ayo masaha wenda niba arimo kubwira abana be saa 12:30 utyo yes uramwandikira ndamwandikiye nyine yes ntubice amazi igihe namwandikiye kandi byari akazi kandi minisitiri ivuga esclave du peuple nicyo bivuga ndamwandikiye yes yes esclave w'abaturage ndamwandikiye ndamubwiye nti ibyo bintu wize muri seminari uretse gato mubwire seminari se abahize bafite icyo barusha batarizeyo kwanza batarize seminari ni mwiza ntabwo twabaye kumubwira akantu gutyo umva se mubwire ariko
Niko. What is photosynthesis? Wareka tukavuga. What is light? What is lay? Photosynthesis ni kisenye. What is lay? What is a lay? Ibyo si kuvuga ni ibiki. Iyo ni za definition wa bose niko na kasuku ya bivuga hanga. Kasuku cyaje simba kinyoni. Nacyo yakibwira ndu kigasubiramo. Umva rero kugire. Umva tubirangize ibyo turiho. Shira baro hasi. Reka tubivuge tubiriho no biza. Ariko niba ari byo ngibyo mu. Wareka tukabivuga. Reka tubivuge. Kwa mwandike sa 2023. Ngaho ni munyuvire. Icyo nico ni sambush. Ambush. Wewe uri gupfa kuvuga utanumvise igihe ndapfa kuvuga nitwa yes none se wumvise message urandikiye umuntu saa 12 na 12 yes nabwo mwandikira ni ministre n'esclave du peuple warasaraye icyo bivuga dukomeze babati nitwa mutabaruka nkora ahana ntambwira yego twifuzaga kuza kubavugisha mu kiganiro rirarashe ntabwo mubwiye ngo ndikuvugisha none ahangaha kandi umuteguje biri mu nzira yemewe umuteguza mu gitondo saa 12 ushaka kumuvugisha saa ngapi yes sanga ushaka kumuvugisha saa ngapi ushyira mama saa yes yavugana saa 1 na saa 2 umubwiye saa 12:30 eh munyuvire mukuri kwiba buretse gato ibyo nitera bwoba none wabyutse ikindi muduhaye umwanya none ntabwo yaguhaye kumira wa mwambushinze umva se none mukanya wuti ukanamamagara nago sikiye ambush journalism umva uri gutesha gaciro akazi nakoze kandi nagakoze mu nyungu z'abaturage komeza uvuge komeza uvuge ndaguteza nabo nibwo yabyanze nubwo kukwenge ndabivamya kwa byanze nge I really feel sorry for minister guki so bisi mu rusa kandi cyumuntu sa 12:30 za mu gitondo bamandikira sanga wenda yari yarayirebera amavubi nawe yishimye ni iki none uranyuvira muri izo saha urashaka ko kuvugisha mu minota 30 guys gese kandi mwandikiye gutya atashobora kuboneka se cyangwa reka mubaze nge nawe tuba twicaye hanga nubwa mbere wambwira uti andikira ministre shaka mubwiye ko tugiye kumuhamagara iyo tasubije tubigira urubanza nk'uko arubizanye wenyine ni kwa bigize ngo ni kwambusha iyo ni ambushe n'ubundi yabyemeye ni byiza turabashimira ariko ndetse no gusubije ntabwo byaba intambara keretse umubwiye uti nyakubahwa minister turaza uburetse gato turaza kwifuza kukuvugisha wenda saa 3 umwandike saa 12 akanga kugikina reacting icyo gihe minisitiri yaba ari umuntu afite none se aho abiboneye ko twese twize correspondance niba warayize twize correspondance yes mwarayize correspondance yabamo kubahana niyo yaba ari umuturage yes ndi umuturage da wavuze ko ari ministre gukomeye uyu ni kuri aho uyu ni nabyo after time ye nkuru ndabyumva cyane respect respect mu fwe yes niwe wanyi cyabunya kubaha na byanze yes komeza komeza none aho abiboneye ndi yanambira ati wenda ntibishoboka cyangwa se bizashoboka igihe kiniki cyangwa se ntibikunze tuko wenda yabibonye ari too late kamwe ngamwihorere wenda yibonye too late nibyo nandikaga nta gaciro byari bifite ikibazo ni hari izindi televiziyo nzi baba bari mu makuru hari icyo nshaka kugira ngo uretse gato bari mu makuru bisanzwe bavuga ati reka duhite tunahamagara mu makuru hano ni kuri televiziyo kwawe tubavugije kuri televiziyo turi live yego okay icyo tuvuga okay reka ngaruke ku ruhande rwo mbere ko dutumika icyo tuvuga ni kimwe dukwiriye ku respecting tugomba kubahana a respect is give and take kuba uri minister ubwabyo ntago bikuvanaho inshingano zawe nk'umuntu n'amasaha yawe and does not deprive you from your private life ibyo nabyo abanyamakuru mu byumve ikindi cya kabiri nanone kugira ikintu kimeze nka preferential treatment kuri za media no kuvuga ngo baramvuze ukarakara that one ntacyo byamara ntekereza yuko uko biri kose nutabaha n'amakuru bazakuvuga uko bashatse ibyo byo mubimenye kuko no kutasubiza nabyo ni amakuru turabyumvikana what's new makes news ibyo byumvikana ariko icyo ntekereza nanone bavandimwe banyamakuru namwe mugabanye ikintu kimeze nka ambushing ariko hano harimo ambushing this is ambush uramubwe n'icyo ushaka kumubaza ukagishya yes ariko turashaka uko mwakira insinzi do the right thing in the right place at the right time kwama vuyera yarakinye nijoro right place na right time ni iyi bimbwira abo muri sport baramuvugishe saa sita kandi ngo sport muri sport bari muri sport wenda we wenda ayo masaha ariko se icyakubwira ko icyo gihe atararyamye ni iki nyamaye nka ka ambwira ndashaka kusubiza icyakubwira ko atararyamye ni iki ubundi se gahunda za minisitiri zo kuryama urazizi ariko nari sinzi izi niyo mpamvu ugomba kwibaza ayo masaha saa 12 urandikira umuntu icyakubwira ko yaba ataryamye ni iki icyakubwira ko yaba atari mu gutegura breakfast ye ni iki icyakubwira ko yaba atari mu kuhagira abana be ni iki
hajya gushaka makuru niki no ariko hari procedure n'iyo ugenda ku muntu umusaba interview kamari cyumweru that happens urabishima biterwa na gahunda ndonese ni mubishima iyi murakorwa gani ndonese n'iki yambaza n'ikintu ninde wundi ministre yahaye interview muri ayo masaha ya saa 12 kugira ngo utekereze ko wowe wenda yakurenganyije as simple as that niba se niba batari bayakeneye nunda ariko ndashaka kumbwire twabane ku kintu kimwe nta muministre uzise twahamagaye akatubwiye ati ntago bamagara mu gitondo kandi tumaze kumwumva kuri radio Rwanda bamuhamagaye mu gitondo bari kubaza ko ibintu byakomeye meze gutya twe tumuhamagaye bati nta muntu bamagara mu gitondo tumaze kumwumva live kandi kuvugira kuri radio Rwanda ari mu kazi ka ke yumva ko ari part of his job life kuri radio Rwanda radio Rwanda yes absolutely bamuhamagaye mu gitondo makuru ya radio Rwanda afuyemo tumwumva tumuhamagaye ngo natwe tumubaze aho ninde wabwiye ko bamuhamagara zisa hariya no muri minisante nawe none se reka tugende turagaruka mu kaji kuko tuzakora iki ushaka muzakubita umutwe hasi tuzagume duhinda ngure nyine bazu yes that's it icyo ako mbagira inama yoroshye iyo abijectinze gutyo uramwihorera icyo nzi cy'abaturage bobo they are the best muri byose ubwo ko biri kose azaza yiregura avuga ati kandi murumva ati murumva ibyo please ibyo uramwihorera why not hari byinshi cyane wazaza ari kwiregura kurusha kuza gutanga information ariko muzi ko muri abana ibyo nabyo bikuvune turabana it is a very simple trick turabana utuzasaza ryari uyu muri abana mukuri kw'Imana nge ndaje kwiriteranya nawe ukorera rubanda nafashe rubanda suka zaza wiregura si bamusaye nakubwiye ko nta kundi twabigenzanye ibikise mureke kwiriza mureke turabana bari breakaway bari atuvuge aya acyo navuze hano niba ari bwo buryo mubikora mu byo kuzindukira abantu biryami ngiye reka mbabwire nimba ministry hatazagira umuntu mbabwiye kare hatazagira umunyandikira saa 12 uzashira shemesha rero kuri umvange hatazagira umuntu mpamagara mu masaha uzashira shemesha kuri telefone niba guhamagara ibati manyari nayo mpamvu ngira ngo ntazaba ministry kugira ngo utazajya mumpamagara reka nzumukire batu turegera mu kanya